bababwira amajyambere babatoza arakoze Masabonyangezi ati inzira y'amajyambere izaba iyihe dore ko ibintu bikomeye imibereho y'ejo izaba iyihe ati amajyambere si amakoti si karuvati si ukwigana abanyamahanga si umurundo w'amafaranga nk'uko bimeze muri leta y'agatsiko mbese niho nibyo byiyongereyeho ati amajyambere duhora tuvuga ni ka gatambwe ka buri munsi ka buri kwezi ka buri mwaka ni ukuvuga aho ayo majyambere nyine agomba kujyana na benshi yakanagenda buhoro ariko akaryana n'abantu benshi n'abaturage benshi uko bishotse ati ubuhinzi ikintu cya mbere cyo kwitabwaho ati abantu bakihaza ati bakabona gusagurira inganda si ugupfa kuzana n'ibidahagije ngo uvuge ngo urabijyana mu mahanga cyane cyane ari ibijya mu mifuko y'abarusaruhurira mu nduru ni ukuvuga abo muri leta y'agatsiko ati amahoro ni ngombwa cyane birumvikana amahoro ntabwo ari ukuvuga ngo ugenda ku gitsure no kwitera bwoba nk'uko bimeze muri leta y'agatsiko arakoze rero Masabo nongeye mushimire rwose shuti muduteze amatwi murumva radiyo ishakwe ijwi rya Rwanda Freedom Movement ivugira i Washington DC uno munsi si turi kuwa gatatu tariki ya 13 nzeri umwaka w'ibihumbi 2017 tukaba dufite saa 9 z'amanywa n'iminota 9 isaha ya Washington DC saa 3 z'ijoro n'iminota 9 isaha ya Kigali Buruseli Paris na Lausanne tukagira saa 2 z'ijoro n'iminota 9 nanone isaha ya London tukaba tunafite saa 4 z'ijoro n'iminota 9 isaha ya Helsinki muri Finland. Ikiganiro twabateguriye uno munsi ni ikiganiro ku bukungu abakunzi ba radisha kwe bamaze iminsi badusaba kugarura kuko si ukuvuga ko twagikuyeho nuko nyine habayeho ibintu byinshi cyane byatuzitiye mu kuba twakora ibiganiro byose uko tubyifuza uko mubyifuza tujye rero kubumvira tuganire uno munsi ku bukungu turebe ukuntu gukonkobuka kwabwo gukonkobuka k'ubwo bukungu byaba bifitanye isano no gutumbagira kwiterabwoba nk'uko benshi rwose mumaze iminsi muribona gusenyerwa kw'abantu guhutaza abantu ku iterabwoba rikomeye cyane ku miryango y'abacuruzi ku miryango y'abizunguriza utuntu two mu muhanda n'abandi muri kino kiganiro muri kumwe nange Joseph Ngarambe nkaba mbashuhuje nkaba nongeye kubasuhuza turebe rero ukuntu ibinyamakuru by'amahanga nabyo bikomeje gushimangira imibonere yacu kuri gahunda n'ibikorwa by'iterambere leta y'agatsiko yagiye ibeshyeshya muri ino myaka yose ibyo yise icyerekezo cya 2020 cyangwa vision 2020 kimwe natwe rero ibyo binyamakuru birabibonamo uruhuri rw'ibibazo muri ibyo bintu bya vision ya 2020 imwe tujya tuvuga rwose ko ari baringa ibinyamakuru by'amahanga nabyo bitangiye rwose kuvugaho bitarya indimi yuko iyo vision ari baringa urugero ni nk'ikinyamakuru Financial Times cyo mu Bwongereza cyo mu nyandiko yacyo cyasohotse ku itariki ya 11 cyasohoye ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa 9 2017 aho cya nyandiko yasohotse ku ino nyito weak growth adds to fears about Rwanda transformation no kuvuga yuko igipimo kimizamukire ubukungu bikira twita GDP nyine GDP cyangwa PIB mu cyo mu Gifaransa igipimo kimizamukire ubukungu kiri hasi cyongereye impungenge ku mpinduka mu bukungu bw'u Rwanda imbere yaho rwose ukwezi kumwe imbere yaho hari ku itariki ya 30 z'ukwa karindwi 2017 igitangazamakuru gikomeye cyane ku isi cy'abafaransa cyitwa Agence France Presse AFP mu magambo ahinnye nacyo cyari cyasohoye inyandiko igira iti le Paris risqué du Rwanda sur la route de la prospérité no kuvuga ko imihigo y'u Rwanda ku iterambere ishobora kurusigamo imvune umuntu agenekereje
izihe ngingo rero bino binyamakuru bihuriyeho ubwabyo turabireba tugenda dusesengura ingingo ku yindi. Izo ngingo zihuje iki n'ibyo twagiye duhanura ku buryo bunyuranye, haba kuri za radio cyangwa se haba mu nyandiko? Turongera twibaze kandi dusubize iki kibazo: aho iri tumbagira ry'iterabwoba ku bacuruzi no ku banyapolitike, aho iri tumbagira n'iterabwoba ku bacuruzi no ku banyapolitike ntiryaba rifitanye isano ya hafi n'uko gusurura kwa gahunda za FPRDMI? Iya vision ya 2020 ishigaje imyaka itatu nyine ntiduhema kuvuga yuko ari baringa, kandi ko ingaruka zatangiye kugaragara buri wese. Gusa rero abayishyizeho ni ukuvuga Kagame, kandi bagiye yicuza hirya no hino, haba mu Banyarwanda, haba cyane cyane mu banyamahanga, bafite ubwoba kuko izo ngaruka nabo baraziruzi, ndetse yewe hari n'izo aruzi kurusha Abanyarwanda rubanda rwa giseseka. Reka rero tutangire kino kiganiro tureba ingingo ku yindi, uko ibyo binyamakuru byombi, icyo kinyamakuru cya Financial Times cyo mu Bwongereza n'icyo gitangazamakuru cyo mu Faransa, tugende tureba ukuntu ibyo byombi bibara inkuru y'ubukungu n'imibereho y'Abanyarwanda muri uno mwaka w'2017, no kuvuga imyaka itatu mbere y'uko icyerekezo cya 2020 kirangira kigera ku musozo. No kuvuga kandi nyuma y'imyaka ibiri gusa gahunda z'ikinyagihumbi cya Roni zihumuje, wundi zikaba zitaragomba gusiga ubukene, zaragomba gusiga rwose igihugu cy'u Rwanda n'ibindi bihugu byari biri muri iyo gahunda, hadasigara ubukene bukabije mu baturage, ndetse habaho n'ibikorwa bigaragara bizatuma iyo nzira igezweho, ni ukuvuga urwego rwagomba kuba rugezweho mu myaka ya 2015 rukomeza. Ibitagaragara rero mu bihugu byinshi bya Afrika yego, ariko bitanagaragara mu Rwanda uruye ukuntu, ahubwo harimo gusubira inyuma bahiga abakene aho guhiga ubukene. Duhe rero kuri Financial Times yo ku itariki ya 11 z'ukwa 9 2017, ejo wundi rwose hashize iminsi ibiri gusa. Inyito y'inkuru ya Financial Times nyine na batoranyirije yitwa nayibabwiye: weak growth adds to fears about Rwanda transformation. Igipimo cy'imizamukire y'ubukungu kiri hasi cyane cyongereye ubwoba abantu bafite impinduka ku bukungu bw'u Rwanda. Iyo ni inyito nkuru, ariko hariho na sous-titre. Iyo nyito nkuru ubwayo irivugira rwose, ngira ngo urumva ko nyine hari ubwoba yuko ibyo leta y'agatsiko yasezeranije Abanyarwanda n'amahanga bitazigera bigerwaho. Inyito irabivuga neza, cyane cyane bahereye nyine kuri iyo weak growth, ni ukuvuga izamuka ry'ubukungu riri hasi cyane, rifite intege nkeya cyane. Turaza kumva uko barivuga, ariko tuzagenda tunarigarukaho kuko igipimo cy'izamuka ry'ubukungu, igipimo cy'izamuka ry'ubukungu cya GDP cya PIB nicyo gipimo nyamukuru cyerekana ko hariho koko iterambere mu bukungu, bityo nyine iryo terambere iyo ubwo bukungu busaranganyijwe neza rikaba ryajyana n'iterambere ry'umuturage ry'abaturage muri rusange abenshi bishobotse. Inyito rero nkuru nongere mbisubiremo irivugira none reka turebe inyito yungirije ibyo bita mu Gifaransa sous-titre. Iragira iti: Kigali's ambitious development plans may be gambled too far. Kugamberinga rero ni ukugira gute? Kugamberinga too far ni nk'umuntu ukina homba kenshi urusimbi cyangwa ibisa nabyo muri za kazino n'ahandi nkaho ngo muzi ukuntu bakina imikino nk'iyo ngiyo. Kugamberinga too far, gambling too far, nk'uko nyine bavuga bati ibyo izo za plan, iyo migambi ngo yiterambere, igamije iterambere y'u Rwanda,
ngo rwose ngo birashoboka ko byaba ari kugambira ngatufara. Bisobanura ko ngo byaba ari nk'umuntu nyine ukina homba aho kurekeraho akaguma yongeraho za miliyoni. Ingaruka birumvikana zikazaba zikazaba ibiza disaster, zikazaba disaster ibiza rwose, impanuka zikomeye cyane. Niho bigana rero, ntiduhema kubivuga, ariko murumva yuko biriho bivuga noneho n'ibinyamakuru by'amahanga. Duhere kuri icyo ngicyo cy'abongereza cyabongeza cya Financial Times, turebe rero nyuma yo kureba iyo titre, nyuma yo kureba iyo nyito no kureba iyo sous-titre ikurikiyeho ivuga nyine ko Kagame muri iryo genamigambi asa n'uwateye urusimbi kandi akarutera ahomba ya uko ahombye ahubwo akarushaho gutera urundi akahomba, ingaruka zikabaza abanyine zitazatinda kugaragara. Reka turebe noneho mu nyandiko ubwayo uko inatangira. Inyandiko itangira berekana ishusho ya Kigali Convention Center icanye. Kigali Convention Center nyine icanye, ifite amabara ameze nk'ayidrapo y'igihugu, nk'ayibendera ry'igihugu. Iyo nyandiko igatangira igiti Kigali Convention Center ni nk'ikirangantego cya Kigali y'ubu. Ati ukuntu icanye ya Kigali y'ibindi bintu bibaye bisa n'ibihagaze, no kuvuga ku mugoroba, ati urumuri rwayo, urugumo rwa Kigali Convention Center n'imiterere ya kijyambere y'iyo Convention Center, ati muri iyo miterere ya kijyambere rwose, ati n'imiterere ya kijyambere uko yubatse, ati inibutsa uko inyubako za kera zari zimeze. Avuga nyine ati rwose, ati iyo ukirebye kuko niyo kintu kigaragara cyane kandi kuko bakunda kukigaragaza. Ati ibindi byose bitangiye guhagarara, no kuvuga mu kajoro, ati picana kandi mu bintu byose bihari niyo ubona kurusha ibindi. Ni kuya nyandiko itangira ivuga, ati icyo iyo nyandiko irakomeza igira iti icyo gikorwa remezo cy'agaciro ka miliyoni 300 z'amadolari, ati ni nk'ibendera ry'imigambi ya Kagame y'impinduka, transformation mu iterambere ry'ubukungu. Inyandiko irakomeza igira iti KCC, Kigali Convention Center, nicyo kintu kigaragara cyane mu bintu Paul Kagame yashoyemo amafaranga menshi agamije iyo transformation, iyo transformation agamije iyo mpinduka. Ati Kigali Convention Center ikaba yerekana intera izakurikiraho muri iyo mpinduka, muri iyo transformation. Birumvikana ko ibyo ari byo Paul Kagame yifuza, ari byo Paul Kagame yagiye acuruza ku isi. Ibindi bikurikiyeho muri ino nyandiko, hari aho igira ikagira iti ikibuga cy'indege cya Bugesera, ati rwose aho ngaho ubutaka bariho barabushwanyaguza, buriho buraterwa hejuru, bariho barubaka ikibuga cy'indege kizagira agaciro ka miliyoni 800 z'amadolari. Ati kandi uretse n'icyo kibuga, ati hari amahoteli y'inyenyeri eshanu, ati yose uyabariye hamwe ayo mahoteli y'inyenyeri eshanu amaze kugeza ku byumba 1,200. Ati ndetse hari n'icyo bita special economic zone, ni ukuvuga ahantu hihariwe hatunganyirijwe ibikorwa bya hatunganyirijwe inganda. Ati yo special economic zone, ati ibyo byose bitangiye gukurura, barakurikiza nyine bivuga, ati bitangiye gukurura ishoramari ry'amahanga. Ati leta ati yanakoze uko ishoboye rwose ifasha Rwandair, ikompanyi y'igihugu itwara y'indege y'igihugu, ati leta yayifashije kugira indege zigera ku 12, ati ndetse ikaba kugira ngo ibashe gukora iyiha amafaranga miliyoni 50, iyiha amadolari miliyoni 50 buri mwaka kugira ngo nyine ibashe gukora. Aho rero ngira ngo nshuti muduteze amatwi murumva, iyo tuvuze yuko ibyo bikorwa bya Kagame ari ibikorwa mu by'ukuri ari icyo twise za elephant blanc white elephant cyangwa inzovu za nyamweru, no kuvuga ibikorwa yego bishashagirana biteye rwose imbabazi kuri benshi kubakunda ibiguruka cyane bihambaye, ariko bikaba binahenda igihugu cyane. Murumva ko ngaha ubwabyo inarticle ivuga iti
leta rwose ntiyikoze mu mufuka kugira ngo izo ndege 12 nyine zibashe gukora iyo sosiyete ibashe gukora bisobanuye ko izo ndege amafaranga zizana nyine adahagije. Ati leta itanga buri mwaka miliyoni 50 miliyoni 50 zo kugira ngo nyine iyo sosiyete ibashe gukora. Miliyoni 50 ni iyo zigereranije ni nk'amafaranga ava mu cyayi umwaka umwe wose cyangwa se ava mu ikawa. Murumva rero gukora amafaranga menshi cyane igihugu gitanga kugira ngo izo kompanyi zikore. Kandi rero ni amadovize menshi kuko ni amavuta zinywa na amavuta agurwa mu mahanga ndetse n'ibindi biciro byaho zigenda zigwa zikaguma za parikingi no kugwa n'ibiki byose aho muri ibyo bihugu byose mwumva ngo bimaze kugera kuri 2022 aho biherukira aho hose nuvuga kugenda hatanga amafaranga kuri ibyo bihugu igenda igwaho kandi ko ayo mafaranga adahagije amafaranga nako zikorera adahagije bityo leta ikabitanga izo miliyoni 50 nyinshi cyane. Rero dukomeze inyandiko iragira iti ikigamijwe muri ibyo byose ni uguhindura ako gahugu ni ukuvuga u Rwanda iti ni uguhindura ako gahugu kanzinya tiny katagera ku nyanja kari mu mfunganwa rwose landlocked ati no kukagira ako gahugu rero kanzinya katagera kimfu kari mu mfunganwa kukagira ihuriro ry'amanama icyo bita mu cyongereza convention hub kukagira nyine ihuriro ry'amanama n'icyerekezo cyo mu rwego rwo hejuru cy'ubukerarugendo ikaba rwose destination nyine y'ubukerarugendo ku buryo bwo mu rwego rwo hejuru ngo niyo ambition nicyo kigamijwe cyane ni byo rwose Paul Kagame na leta gatsiko nyine ba bifuza mu gutanga ibyo byose mu gutanga amafaranga no mu gutanga ayo mafaranga yubatse amahoteli ahenze nkayo ngayo ageze ku byumba 1,200 aho ndavuga hoteli zo hejuru zo mu rwego rwo hejuru zo zinyenyeri 5 mu gukora kiriya kibuga bariho nyine bacukura bakora icyo kibugesera ariko nibutse icyo article itavuga nuko indege ya mbere muri icyo kibuga yagomba kugwa mu mwaka wa 2015 kuvuga hashize imyaka 2 ubu rero cyakora ngo hariho imashini zero zihatatagura biravugwa hose mu binyamakuru bindi ibyo byose rero ukubitiyeho n'izo za subvention y'amafaranga miliyoni 50 leta itanga buri mwaka z'amadolari bigamije kugira ngo u Rwanda nyine rube ahantu koko hakorerwa amanama hafite ibyangombwa byose byo gukora amanama ndetse no gukurura ba mukerarugendo. Dukomeze rero iyo nyandiko yakomeza igiti mu kongera ingufu z'uwo mugambi ati strategy ya Kagame mu byerekeye ibyo by'ubukerarugendo habayeho kujya gushaka muri Afrika y'Epfo inyamaswa harimo za lions harimo intare na nicyo bita za rhinoceros sinibutse ukuntu bazita mu Kinyarwanda ubanza narazibagiye nibagize izina rya rhinoceros rya ifite na yindi zihambira ngaha mu cyongereza bijya kumera ku kintu narabandika nabyo byo ni za rhinoceros mu ntare byumva no mu cyongereza byanditse rhinos mu cyongereza mu gifaransa abantu barabyumva za rhinoceros ngo munyine mukongera ibyo iryo gena migambi ryo gushaka ubukerarugendo rwo mu rwego rwo hejuru habayo kujya gushaka intare na za rhinoceros banza bazita inkura hari muri Afrika y'Epfo ngo kugira ngo bazishyire mu Kagera kugira ngo rero ibyo bita ngo Big Five no kuvuga ibintu bitanu koko bihambaye bigerwaho no kuvuga izo ntare izo rhinos cyangwa rhinoceros wongeyeho leopards no kuvuga ingwe ndiho Kinyarwanda cyanjye kiriho kiraho gikemura aka kanya mu mbabarire wongereho leopards cyangwa leopard mu gifaransa ingwe ukongeraho buffalo ni ukuvuga bifle mu gifaransa ni ukuvuga imbogo
ukongeraho kandi elefante cyangwa elefant mu gifaransa ni ukuvuga inzovu. Ibyo byose rero ngo bimaze kuboneka rwose muri parike y'igihugu y'Akagera kugira ngo abaturiste bagire ibyo babona. Icyo nakwibutsa gusa iyo article itavuga ni uko izo za rhinoceros bajya kugura zarahahoze, sinibuka umubare wazo ariko zarahahoze. Izo ntare zarahoze, ubu nabonye ngo baraguze miliyoni 100 bagura intare, niba nibuka neza 8, kandi leta y'agatsiko itarajyaho nako FPR itarayogoza u Rwanda na kariya karere k'Akagera by'umwihariko. Intare zari zirenze 200 barazica. Ntabwo bazishe ngo bazirye, ahubwo zishe n'abantu benshi benshi bazanye uduka twinshi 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 cyane. Tumwe njya mvuga mu biganiro yuko utwo duka twagiye tukarya twari twinshi cyane. Urabona ni inka zari zivuye ahantu ubundi hasanzwe hari, naho hatangiye kugira ingorane ko hasanzwe hari byibuze ubutaka bunini nka Uganda na Tanzania. Izo nka zose zaraje rero zigeze muri parike zirya ibyatsi bihari, zigiye zaho zisiga zirya ubutaka ziranapfa, ariko zabiyogoje. Ikindi cyo ni uko izo ntare zari zihari zirenze 200 zanyarukaga nazo zikajya gushaka ibiryo muri izo nka. Noneho nyine ba nyiri izo nka baza kuzigabura utuzi atuya twamunyuza na Kagame na DMI nyine n'abandi bose bakoze muri DMI ingeso mbi yo kuroga. Baje kuroga n'izo ntare barazitemba rwose zose. Noneho kubera kuzikenera nyine muri iyo Big Five, bajya kugura izindi nkeya zigiye 8 cyangwa ngo zimaze kubwagura zimwe na zimwe, kuko harimo n'izi ngore. Ariko urumva ko zakanabwagura zagira wenda zimaze kugira 16 ntaho bihuriyeho na 200 n'izindi zajya kugira ndetse muri 300 niba nibuka neza. Ariko baza kuzitsemba nyine bazihutuzi. None igihugu cyagiye gutangaza miliyoni 100 zo kujya gushaka izindi muri Afurika y'Epfo. Uko biri kose rero ngo izo nazo iyo Big Five y'inyamaswa, ni ukuvuga bose inyamaswa eshanu zishakwa cyane n'abakerarugendo arizo ntare, rhinoceros, inkura niba nibuka neza ubanza ariko zitwaga, zaguzwe muri South Africa muri Afurika y'Epfo, hamwe zasanze ubwo ngubwo leopard, zasanzwe za leopard, ni ukuvuga ingwe, zihasanga bif, zihasanga n'inzovu, ziri muri izo nyamaswa nyine eshanu, Big Five, izo nyamaswa eshanu abaturiste bakunda, abakerarugendo bakunda. Turebe rero noneho uko iyi article ya The Financial Times ivuga ku byerekeye igipimo cy'izamuka ry'ubukungu. Baravuga bati habanje mu myaka ishize kubaho izamuka ry'ubukungu rwose rikomeye, nyuma cyane cyane ya Jenoside. Ni babura kuyivuga buri gihe kuko niyo referensi. Avuga ati nyuma y'uko igihugu basanze nyine ibintu byose byaradogereye muri 1994, muri Jenoside 1994, bakavuga nyine ko Kagame wabizamuye ibyo byose, amaze no kubona manda ya gatatu yayibonye ngo ukwezi gushize, afite 98 n'ibice 7%. Ibyo nabyo ntibabura kubivuga. Nyuma yo kuvuga ibyo ariko icyo kinyamakuru The Financial Times kikagira kiti eshapfo ati ukugwa gukomeye cyane mu byerekeye izamuka ry'ubukungu muri uno mwaka, ati kwatumye uko kugwa kukaba cyane cyane kwarazamuwe cyane cyane kwarakomeye kubera cyane cyane n'amapfa ndetse n'igabanuka ryo kubaka mu Rwanda by'umwihariko muri Kigali. Ati ibyo byose byatumye abantu batangira kwibaza batese bati ibizakurikiraho muri iyo migambi y'iterambere ya Kagame. Ati ntabwo ari ukwigerezaho, ntabwo ari ya kwa kugamburinga too far, ni rwose niyo terima. Ati ntabwo ari ukugaragaza ko Kagame yateye urusimbi akageza kure, ko Kagame mu by'ukuri
yagambirinze nyine ko yakinnye urwo rusimbi ahomba agakomeza kwiyongeza igihomba agakomeza kwiyongeza imikino ariko ahomba ibintu bikaba bizaba disaster. Niko rero iyi article niho igera ikabyibaza ati ibyo bintu mbisubiremo ati uko kugwa gukomeye n'umwaka kwizamuka ry'ubukungu ku gipimo kizamuka ry'ubukungu ati kwakomeye cyane kwa iryo gwa ryakomejwe cyane ni n'amapfa ndetse nigabanuka mu nyubako mu bikorwa by'ukubaka ati byatumye rwose atabantu bihutira kwibaza ati niba ikizakurikiraho muri ya gahunda ya Bwana Kagame atari ukugaragara neza yuko yagambirinze tufa ko mu by'ukuri yakinnye ahomba agakomeza akavunira amatwi mu matwi nta ibi akavuna ibiti mu matwi ntahagarike igihombo bityo bikaba bizamugaruka bikomeye ko yagambirinze tufa nyine murumva rero ni nabyo nyine muri ya sous-titre mwagiye mwumva ni ho nyine bamaze kuvuga ibi byose bavuga rwose Kigali Convention Center yarangiye bavuga n'imishinga itararangira bavuga na Rwandair nyine ibintu byose Kagame akunze gushyira imbere bavuga bati ariko ibyo byose aho kugira ngo bizamure ubukungu kuko nicyo kiba bigamije ubundi ataho kugira ngo bizamure ubukungu ahubwo ubukungu bwaraguye habaye sharp fall ni ukuvuga ko habaye rwose inshit ege ni ukuvuga ko habaye igwa rikomeye cyane isenuka ry'igipimo cy'imiza mu kiri ubukungu nuka kukubaka ati ku buryo chapitre ikurikiyeho next chapter ya gahunda za Kagame nyine ku buryo abantu bose bari baza bati ni iki kigiye kuba bati bigiye kugaragara yuko nyine yakinnye urusimbi agakabya noneho rero iyi nyandiko ikomeza igihe iti ibipimo by'ubukungu imibare ikomeza nibutsa ko n'ibyo bipimo ubwabyo ati imibare y'ibipimo by'ubukungu n'imibereho y'abaturage irakemanga ubwayo kuko avuga ati niyo ngiyo bagaragaza mu by'ukuri ubwayo irakemanga iyo mibare ati kabone n'ubwo ibigo bitanga imfashanyo byogeza Bwana Kagame kuba yaragabanyije ubukene bigaragara kabone n'ubwo ba critics abantu nyine bahanganye n'ingoma ya Kigali babibona ukundi nyine batari kimwe n'izo za n'ibyo bigo bitanga imfashanyo ababibona ukundi bo bakebanga imibare imurikwa y'ibipimo by'izamuka ry'ubukungu banibutsa ko u Rwanda rukibeshejwe n'imfashanyo y'amahanga ibyo byose rero biragenda bigaragaza ko nyine biragenda bigaragaza ko n'imibare ubwayo nyine ikemangwa nubwo bwose harimo abagenda bakivuga nyine indirimbo by'umwihariko ibyo bigo bitanga imfashanyo bavuga bati rwose bati Kagame yagabanyije ubukene ariko bamwe babibona ukundi turimo bagakemanga imibare imurikwa y'ibipimo by'izamuka ry'ubukungu banibutsa ko u Rwanda rukibeshejweho n'imfashanyo aha rero urabona ko ibyo abatabona kimwe ibintu batabibona kimwe n'ibyo bigo bitanga imfashanyo byabamatse ibihugu mu by'ukuri bifite izindi nyungu zitari zo kuvugisha ukuri n'abatayibona ukundi rero nkatwe twese hano murabona ko ibyo binyamakuru bitangiye kujya bivuga ibyo uko babibona nyine ikinyamakuru cya The Financial Times kirakomeza kivuga ku bucuruzi uko ubucuruzi bukorwa icyo bita doing business aha rero kiragira kiti bamwe mu bashoramari baba abanyarwanda baba n'abanyamahanga binubira icyo bafata nk'igitugu cya leta bakavuga ko private sector ni ukuvuga segiteri y'abikorera ku giti cyabo yiganjemo bikomeye za business ubucuruzi buzwi ku izina rya party starters zishamikiye ku ishyaka riri ku butegetsi ariryo RPF Rwanda Patriotic Front bunashamikiye kandi ku gisirikare
inyonyo iyo nyuto nyine nishya iyo sinari nyizi party starters novuga kera twavugaga societe za zirimo imigabane myinshi ya leta twazitaga societe parastatale za company parastatale zirimo imigabane ya leta gusa rero icyo giye guhari na muvuma yari hari ariko ntabwo yari mu bucuruzi na gatoya ubuho biho nagahuma munwa ari PF ni ifite byose nkuko tuza kubibona muri ino nyandiko arivuga cyane indwara nyine y'ubukungu bw'u Rwanda nini iri naho ngaho baravuga nyine bati basigaye nyine barabonye nako kazi nako gatazerano ka party starters aho kuvuga parastatal za societe parastatal no kuvuga amasosiyete ya leta cyangwa yiganjemo cyane imigabane ya leta baravuga ngo ni party starters no kuvuga chama starters umva ko bafashe rwose ako kazi na keza kagatazirano nange mfatiye ahangaha nkaba nzajya nkunda kugakoresha nsubiremo rero bavuga bati bamwe mu bashoramari b'abanyarwanda babana n'abanyamahanga barinubira nyine ubwo bwiganze buteye ubwoba mu bikorwa by'ubucuruzi muri ibyo tukunze kubivuga kine ko nabyo bizatuma ukungu bugira ingorane kuko niba ushaka investissement z'abanyamahanga n'uba ushaka ishoramari ry'abanyamahanga cyangwa ugashaka ko n'abandi banyarwanda bakora nta kuntu cyama no kuvuga umuntu umuroye n'agatsiko ari bo bagomba kugira byose uroye muri za sector zose icyo ni ikibazo rero abashoramari b'amahanga batangiye kwinuba ku mugaragaro bakabivuga abanyamakuru nk'abo ngaba baje mu Rwanda ndetse n'abanyarwanda bakabivuga iki kibazo rero tuzagenda tukigarukaho murumva ko gitangiye kujya ku gasozi ariko ibyo nyine iyo bigeze kuri mudamu witwa uzwi cyane utegeka Rwanda Development Board no kuvuga ikigo cy'igihugu cy'iterambere umudamu witwa Claire Kamanzi iyo bimugeze mu matwi nyine we arabihakana niko yabwiye icyo kinyamakuru rwose akavuga ngo leta yagiye ngo ishore imari ngo kugira ngo mbese ibe nk'umusemburo gusa ibe catalytic ibe nk'umusemburo gusa mu kureshya abashoramari b'imahanga murabizi buri gihe iyo bavuze ikintu kitagenda muri iriya leta y'agatsiko habaho guhakana uwo nawe n'umuhakanye nyine ufite n'akarimi keza cyane uzi kubivuga mu by'ukuri bakaba baramushyize n'uwo muri uwo mwanya nyine kubera izo mpamvu dore ko yanakunze kubamo ariko none agaseka bari usigaye wari ugukanye iki kigo uri mu bushorishori bwacyo kandi nibutse yuko utegeka icyo gihugu cya Rwanda Development Board ari abari no muri leta muri guverinoma nyine ajya mu nama za guverinoma nyine nk'abaministre mu rwego rwa ministre icyo kibazo rero cy'ubukungu gihari ntabwo cyabajwe gusa abo banyamahanga ntabwo cyabajwe gusa abanyarwanda bari mu bucuruzi binubira imikorere ya cyama imikorere ya leta y'agatsiko banabaje na Kagame ntabwo banabaje gusa Claire Kamanzi ngo RDB banabaje na Kagame harimo interview iki kinyamakuru kivuga ko muri interview iki kinyamakuru kivuga ko muri interview Kagame ubwo yatanze nawe yagerageje gutanga ibisubizo kuri icyo kibazo abazwa hari aho yagize ati yego koko nk'uko bivugwa urwego rw'abikora ku giti cyabo ruri hasi aravuga ati rwose urwego rw'abikora ku giti cyabo private sector ruracyari hasi cyane ruri underdeveloped ati urwo rwego ni runzi nyakandi ni too small ati ariko muri ino myaka hariho twa progress harimo ukugana imbere gatoya ati ibintu biragenda bijya mu buryo gatoya ariko mu buryo bwo kuvuga nuko yakomeje nyine aburanira iyo strategy nyine avuga ko iyo strategy ye nyine nta kundi yari kubigenza yari strategy yego benshi bagiye bakemanga ariko nyine ngo itangiye kugira amatunda itangiye kugira umusaruro avuga nko kuri izo hoteli no kuri Rwanda ibyo nyine abantu benshi banegura yageze nko kuri hoteli Kagame yavuze ati muri izo hoteli rwose ati twazishoyemo amafaranga abantu benshi badufata nk'abasazi bavuga ko turi crazy tubadufata nk'abasazi
ati bavuga ngo kuki rwose mu jugunya amafaranga menshi angana atyo muri hoteli. Ati twabashubije yuko icyo gihe ati twashubije yuko dufite opportunity, dufite rwose uburyo butagira uko busa bwo kuzamura industry ya tourism no kubwo kuzamura uruganda rwa tourism, tourism industry. Ati uko kubikora nta ku ni igihe cyiza cyo kugira ngo tuzamure amahoteli tuyubake noneho tuzamure ubukerarugendo. Nibutse ahangaha njye ku mpande gato ya Arctique, nibutse yuko nkuko nagiye mbivuga mu biganiro bishize mu by'ukuri mu mwaka w'ibihumbi bibiri na karindwi habaye imvuru zikomeye cyane muri Kenya, imvuru zari zikurikiye amatora atari yagenze neza, habamo imvuru mu baturage, habamo ubwicanyi. Bityo rero ibigo bimwe na bimwe birimo ibigo bya Loni byuzuye cyane Nairobi ni byinshi cyane, bitangira gutekereza ukuntu byajya mu bindi bihugu bitarimo izo mvururu. Ni muri urwo rwego rero Kagame yahise avuga ati nimwubake vuba, mwubake vuba baze Rwanda nyine tubaye twe dufata icyo kiraka, ukuntu nyine Kenya iri mu midugaruro nyine bitu twebwe bitukamire. Barubaka koko bwinshi gihe hari muri mwaka w'ibihumbi na karindwi nagiye mbivuga nzanabigaruka, barubaka bihuta, babwira n'abantu kubaka cyane harimo amahoteli. Aha nibutse yuko banayubatse cyane, kandi nibutse ko ejo bundi hari shize nta n'umwaka urashira association no kuvuga ishyirahamwe ry'abafite amahoteli ryatakambiye Kagame, rimutakambiye ati turashize banki zatumaze zitugurisha izo association zari zifite amahoteli ngo arenga. Iyi association yavuga ko bafite amahoteli arenga ijana banki zigiye guteza ibeye. Ntimwongeye kubumva, turaza kumwenda mukwanzura kuza kuvuga impamvu bacecetse, kuko ntabwo icyo kibazo cyavuyeho na gatoya, ntabwo cyavuyeho. Icyo kibazo cy'amahoteli nticyavuyeho, ikiyongereye ahubwo ni ubwoba, aho tuvuga nyine ko ryatera bwoba rishobora kuba rifite rifite n'ikindi rigamije gucecekesha abantu nyine, ntihagire utaka ngo avuge ko ibintu byasuruye ko ibintu bimeze nabi kuko bashobora kugusenyera bakakugira nka ba Musoni Ndamage cyangwa ba Rwigara Sinapolo cyangwa se bakakugirira nabi nka biriya bindi bya ba Rujugiro n'abandi. Ibyo bintu rero buriya benshi baravuga bati ni urwangano afitiye abangaba, ni ishyari afitiye abangaba, ni uko bazi kera kennye bakaba baramufashije akaba adakunda abantu bamufashije. Ariko jye mbibonamo no kugira ngo wenda ibyo nabyo nta wavuga ko atabifite, ko adafite ishyari, ko atanga, ko abari bamuzi atameze neza bashira, ko adafite ubwo bushake. Ariko rero sinanirengagiza iyo mpamvu yindi yuko agomba gucecekesha abantu bose bataka kugira ngo nyine batamuhamura, kubera yuko nkabo bafite amahoteli arengeje n'abari bavuze menshi cyane rwose, bavuga byinshi ko babashutse bakubaka amahoteli none banki zikaba zibamaze ati dutabare. None ubu ngubu urumva ko aho kugira ngo basenyerwe nka Musoni Ndamage abenshi baciriritse. Niko mbibona, tuzanyira tubigarukaho. Arongera rero Kagame muri icyo gisobanuro yagiye atanga yatanze interview akavuga kuri Rwanda akavuga ati ubu ngubu ati kubera iyo Rwanda hari abantu benshi baza mu Rwanda, ati bityo rero ati amahoteli abona abantu, ati rwose ati hoteli ziragenda zuzuramo abantu, ati iyo tutaza gushyiraho izo za Rwanda ati nayo mahoteli ntababona abantu. Arabeshya rero, murabizi ko amahoteli menshi nyine atafite abantu bake cyane rwose, ni ikintu tuzi neza cyane. Arabeshya amahoteli yewe nayo ari mu rwego rwo hejuru, ntabwo abona abantu na gatoya. Amahoteli ni ari ibiranga ndetse n'ibyo bizu byinshi biri ibiranga, nk'uko tudahwema kubivuga, nk'uko ndetse tuza no kubonaho abo abantu banyamakuru yabo muri Financial Times yo mu Bwongereza hari ibyo yabonye, yewe n'uyu nguyu wo muri nabo mu Fransa bo muri agence France Presse hari ibyo biboneye muri ayo mazu cyane cyane ayuzuye nk'iriya ya Makuza Plaza.
Kagame rero yemeye rwose ko iyo sector privé private sector urwego rw'abikora ku giti cyabo ikiri hasi cyane iri sous-développé underdeveloped kandi kuri urwo rwego ari runzinya rwose ari ruto cyane ruto too small ariko ariko rero nyine murumva ko abakiburana kandi n'ibyo ni nta n'igitangaje kubeshya kuburana urwandanze ni ibisanzwe muri leta y'agatsiko gusa rero bitangiye kugaragara iyo nyandiko ya Financial Times la Community uko biri kose haba ababivuga haba ibyo tubonye haba niyo mvugo ya Kagame ati hari ibibazo byigaragaza ni kuri nyandiko iti hari ibibazo byigaragaza ibyo bibazo rero byigaragaza ni ibihe ati kugeza ubu rwose ni kuri nyandiko ivuga ati hari impungenge z'uko u Rwanda rwatamiye ibyo dushoboye gutapfuna u Rwanda rwatamiye ibyo rudashoboye gutapfuna ni ukuvuga ko rwarebye nako ko rwabeye trop ambitieux ko rwari rwose rwageze rwa rwihangishijeho ko nyine rwifashe uko rutari rutamenye uko rureshya reka mvuge iyo expression ngo still there is concern that Rwanda may have beaten off more than it can chew it can chew niko bivuga ngo ya ngo Rwanda rwatamye rwose ibyo rudashoboye guhekenya gutapfuna imyandi magambo rwihangishijeho nyine rwarisumbukuruje rwitehejo rwabaye too ambitious imyandi ni nkabiye nyine bavuze ngo rwa Kagame yaragamberinze agera ko yagamberinze tufa yateye urusimbi agera kure ngo Rwanda rero ngo rwatamiye ibyo rudashoboye gutapfuna bizaruniga bagakoro iyo nyandiko igakomeza iti ngo the country is running big current account deficits yego bimwe nkunze kuvuga bya by'ikinyuranyo hagati y'ibyoherezwa amahanga nibyo nibyo u Rwanda rugura hanze no kuvuga icyo cy'umunzani buhahirane kubera kumara iminsi ntavuga ikiganiro cy'ubukungu nanjye amagambo atangiye amwe kunshika ati muri iki gihe rwose atu Rwanda the country igihugu kiri mu ngorane za z'icyuho cy'ibipimo by'ubukungu ati nk'uko IMF nk'uko ikigega cy'isi kibivuga hariho twagiye tubabwira ibyo byuho ni icyuho cy'umunzani buhahirane ni icyuho cy'ingengo y'imari ibyo byuho byombi nyine igihugu kiri muri ibyo ngibyo bigira ingorane zikomeye cyane aho ntibigira uruhakaniro mu by'ukuri kuko ni ibintu n'imibare nubwo bayitrafitse uko bashoboye kose ariko ntibigira uruhakaniro ku buryo Professor Anastase Shyaka uyoboye Rwanda Governance Board nawe bakunda gushyira ku rugamba rwo kubeshyuza nka kaya kamanzi yavuze ati rwose ati ni impungenge zikomeye ati ni impungenge zidukomereye ati that is a big worry for us ati the trade deficit ati ni impungenge zikomeye kuri twebwe icyo cyuho cy'umunzani buhahirane abyemera gusa yaza kugerekaho cya kintu ntiyabura ibyo babishyeshya ati gusa rero ati twashyizeho made in Rwanda imwe twababwiye ko ariyo kuziri ku mukanda muri ibyo bintu byoherezwa mu mahanga ati mu by'urwego rwo kugabanya ibyo tutumiza mu mahanga no kongera ibyo twohereza mu mahanga made in Rwanda nyine cya kintu kidafite aho gihuriye cyane nzagarukaho ati mu rwego rwo kugabanya ibintu ati nyine twashyizeho made in Rwanda nabwiye ni ibyo bintu byo kugira ngo bajye bakinga mu maso kuko birigaragaza ati that is a big worry for us ati the trade deficit ati rwose ati icyo ni impungenge zikaze cyane rwose rero nibutse ikintu kimwe kuri iyo trade deficit
ndetse no kuri icyo cyuho cy'ingengo y'imari kitari kivugwa hano, ariko mvuga kuri iyo trade deficit iri kuvugwa hano kuri icyo cyuho cy'umunzani w'ubuhahirane, nuko muri vision ya 2020 izo ngorane bagomba kuzikuraho mu gihe kigufi. Igihe kigufi rero rwose ubundi nticyagombye kurengeza imyaka ibiri itatu, ariko giye mborohereze ndavuga nti mu myaka ya 2005-2006 nubwo nyuma y'imyaka 5-6 ubundi si igihe kigufi icyo ngicyo, bagomba kuba bararangije icyo kibazo. None rero turi mu mwaka wa 17 baravuga bati that is a big worry for us. Uwo ni Professor Yaka. Nyuma y'imyaka 17 murumva kwa kugambirenga nyine too far, ko nyine nabo basigaye amagambo yashize ivuga nka ya nyombyi barashe amatama yombi. Nubwo bavuga ati made in Rwanda, made in Rwanda ni ikiganiro bari batumye ka bari amaze iminsi bayivuga muziko ministre Kanimba ejo bundi bavanyeho, wari umaze igihe kinini cyane mu bintu by'ubukungu unabizi byabwo unazi n'amateka yabwo, wanabayeho wanabaye umuyobozi ukomeye ku gihe kiriya ngoma ya Habyarimana. Uwo ministre Kanimba nyine yari yatangiye kuzana ibyo bya made in Rwanda bivuga cyane, byogeza avuga no ko yagucacagwa abantu batangira kumwe ko bano Kagame aravuga ati muceceke ati nige wamutumye ni nk'uko nguko mbese yabivuze bahita baceceka. None made in Rwanda nyine indirimbo yarafashe niyo bashaka basubira, ariko nta made in Rwanda kuko nsubiye mu mvugo yabikora ku giti cyabo nyine. Ubundi iryo terambere rigomba gushingira kuko iryo terambere rigomba gushingira kubikora ku giti cyabo, niko byari bimeze muri vision ya 2020 nkurikije imvugo yabo, imvugo y'urugaga rw'abikorera ku giti cyabo. Baragize bati ntacyo dushoboye rwose kubera umuri ruhenze, kubera imisoro ikabije, kubera n'ibindi n'ibindi, ati turi isoko gusa mu Rwanda, turi isoko. Mu yandi magambo za Kenya ziragurisha hano n'abandi baragurisha hano n'amahanga aragurisha hano, twebwe turi isoko ntacyo duproduce. Urumva yuko Shyaka yavuga iyo abo ngabo bagomba gukora made in Rwanda bavuga bati turi isoko gusa, wowe ukaba bavuga ngo made in Rwanda rwose ngo iriho ingabanya ngo dependence ngo dependence on imports nyine ku ngo iragabanya uko kuzana ibintu tubivana mu mahanga, ndetse ingurana zamura ibyo twoheza mu mahanga. Ni ikinyoma gisa gisa kuko nibutse rwose ibyo nagiye mvuga mu biganiro bishize yuko abo ngabo bashe nyine bakora iyo made in Rwanda, nuvuga iyo sector privé, urwo rugaga nyine rwavuze ruti turi isoko gusa ntacyo duproduce. Mu yandi magambo nicyo nagira ngo nongereho. Mu yandi magambo rero ya ibyo icyo kibazo cy'umunzani w'ubuhahirane kiracyari cyose, kandi nta ntsinzi yacyo nyine ni cyarabananiye. Bari mu mwaka wa 17 mu gihe bagomba kubikora mu mwaka mu gihe gito no mu myaka 3 wenda dukabije tuvuge 5-6 ariko turi mu mwaka wa 2017 uvuga ko byabananiye. Bagambereza tufa inyandiko irakomeza yiti muri iyo vision ya 2020 ngo muri vision ya 2050 ati Kigali irizera kuzamura amafaranga kuri umuturage nyine biya bya PIB bya GDP ku muturage ngo kuzamura ngo kayavana muri iki gihe kuri 720 mu mwaka wa uko ngo byarimeze mu mwaka wa 2015 ngo akajya mu 435 muri 2015 ngo akajya akarengwa kangana n'12,000 mbere y'umwaka wa 2050. Ibyo nyine ni kampanye n'indirimbo za Kagame zo kugira ngo ajishe Abanyarwanda. Twabwiye inshuti za radio yacu ishakwe yuko zitagomba rwose kurangazwa n'icyo kintu cya vision 2050 twagiranyije n'ikibuye cya kibuye ngo abajura bahiritse, noneho bari bakurikiranye nyine aho baje kwiba, abari bakurikiranye nyine ngo babafate bagakurikira ikibuye abajura bakigendera. Kagame rero yahiritse nawe ikibuye cya 2050. Ndagira ngo rwose nsubiremo twe kujya tutekereza niyo vision ya 2050, ahubwo tumubaze nako nta nicyo kubaza, ni tumukwene tunamubwiye ko yabeshya Abanyarwanda, tumubitse ko yabeshya Abanyarwanda, dore ko iyo vision ku giti cyanjye natangiye kuvuga ko iyo vision ari baringa mu myaka ya 2003-2004 nibyerekana rwose harimo abantu kaga ku mbuga ari
nako nibyo binyamakuru by'amahanga birabivuga ndetse yewe na nabo barabyemera ba professeur Shyaka nabandi ngo kugira ngo rero bagiye kuri iyo vision ya 2050 ngo bagomba ku boosting growth no kuvuga izamuka ry'ubukungu nyine igipimo kizamuka ry'ubukungu ngo bagomba gukora ngo ku buryo kiba cyegera 10% buri mwaka ngo niko guverinoma ivuga aha naho nibutse kuri iyo guverinoma ibeshya nibutse kuri iyo guverinoma ibeshya kubera yuko mu mwaka wa 2013 muri iriya gahunda y'imbatura ubukungu ya kabiri depress 2 mu mwiherero bagize icyo gihe bari bafashe icyemezo yuko kugira ngo nyine babashe kugera ku ntego za depress 2 yo gahunda mbatura bukungu ya kabiri no kuvuga iganisha nyine kuri vision 2020 kugira ngo intego zabyo ziyo gahunda ni za 2020 zigerweho ko izamuka ry'ubukungu ryagomba kuba byibuze 13% 13% byibuze none we havuga ngo bari bagenda ngo bareba kuntu ngo mu myaka 2050 ngo za boostinga kukugeza kuri hafi 10% niki icyambere cyo ntibazabigeraho icya kabiri ni bikeya kuko intego yari ya 13% yarabananiye ahubwo bari bastaguringa bavuga ngo nibaze ko bazajya kuri 6% byo turaza kubibona wenda ndumva hari aho bigomba kuba biri muri ino nyandiko ariko niyo itana hari gendaza kubivuga nyandiko yakomeza igira iti ukuri kuri ibyo byose rero nuko iryo zamuka ry'ubukungu ryagoye cyane ngo nubwo Kagame avuga ngo agerageza kuvuga nyine kuvuga ibindi ngo mu gihembwe cya mbere cy'uno mwaka ngo iryo zamuka ry'ubukungu icyo gipimo kizamuka ry'ubukungu ngo cyabaye gusa rimwe n'ibice 7% urumva rimwe n'ibice 7% ugiranya nyine n'ibyo 13% yagomba gutangira na n'umwaka 2013 nkuko byari byemejwe na leta ngo kugira ngo bagiye kunye guzosumba ko ntawe uri rimwe n'ibice 7% muri icyo gihembwe cya mbere ibyo rero nko kunyandika bivuga bigatuma ngo ifaranga ry'inyarwanda ryaragabanutseho cyane 10% ngo umwaka ushize ngo yego ngo bituma ngo ibijya hanze bigenda bihenduka niko bimera ubundi ifaranga ritaye agaciro ibijya hanze koko bibasha guhinduka bityo hakoherezwa byinshi gusa u Rwanda rufite ibihe byo kohereza icyo ni ikindi kibazo nzakigarukaho ngo ikindi cyo ngo cyakora ngo bikagira izindi ngaruka zitari nziza zo ngo kuko bituma nyine ibiciro by'ibiva mu mahanga bizamuka ngo kandi rero ibyo bikaba byaragize ingaruka cyane ku bikorwa biremezo by'amajyambere igihugu cyakunda kwerekana kuko ubu ngubu birahenda nyine kuko ibyinshi nabiriya mazubaka nibutse yuko ibirenga 50% bijya kuri ariya mazu nyine benshi batangarira ari ibintu biva hanze mbivuze mu magambo make aravuga ati atukuri nuko igipimo kimeza mu kibuko ngo cyaguye bikaba byaragize ingaruka ku ifaranga ry'inyarwanda ryatakaje agaciro 10% umwaka ushize bikaba kandi byaratumye ibiciro bizamuka ku bintu biva hanze cyane cyane bigamije ibyo bikorwa remezo bita flagship no kuvuga bikorwa remezo rwose bya byibendera mu byukuri by'icyitegererezo by'igihugu murumva rero ko bavuga ko ibibazo bikomeye ya etika rwose nta hantu uroye itakoze irakomeza mu kurangiza mu yaritika irakomeza igiti iti Kigali modern venir ni verni mu cyongereza mu gifaransa iti akantu ka veni ni nka bimwe bate ni ryarange batera kunzara nyine ni ufite n'inzara zisa nabi bityo ugasanga nyine amabara washyizeho aratuma bitagaragara ikintu rero ki iyo ushaka guhisha nyine ububi bw'ikintu ngo utera verini ari urubaho rubi cyane rumeze nabi ukarukubita verini kuko nayo na verini y'imbaho bityo rukashashagirana urumva yo kwagereranya ko iyo terambere mu by'ukuri ari verini yari iryo kwerekana gusa ariko mu by'ukuri ko urebye indi imbere nta gihari ko imbere hasa nabi
ati Kigali Modern Venue rero ati na, ati nibikorwa bihambaye grand projects za Kagame ati ni imishinga nyine minini ya Kagame ati nkuko bagenda babirata nyine muri public relations nyine bagenda babivuga nyine mu binyamakuru hirya no hino babirata ati byo birahisha ati ati iyo shusho mu byukuri ibeshya ya yiterambere y'umujyi uteye imbere ati niyo mishinga ikomeye minini ya Kagame ati nkuko igenda iratwa muri mu binyamakuru n'ahandi hose nyine bakwiza ibyo ngibyo ati byo byose birahisha ati ibibazo bikomeye cyane byinshi uruhuri rw'ibibazo rwo ni kwavuga myriad ngurahisha myriad challenges no kuvuga birahisha rwose uruhuri rw'ibibazo ngo ku gihugu nk'iki ngiki ngo kita ngo kiri no ku mwanya w'ijana na 59 mu rwego rw'iterambere rwa Runi UN's Human Development Index murumva rero ko iyo nteruro ubwayo nyine irivugira twavuze titre zivugira tuvuga nyine sous-titre yivugira ariko iyo nteruro murumva ko nyine ivuga ati Kagame nyine agenda avuga ati ibyo mishinga ye ibyo twagiye twita za elephant brands za white elephants nyine ati ni niyo verine icyo gishahuro nyine cyo atera nyine ngo cyerekana ko harimo iterambere ati ibyo byose bihishe rwose uruhuri rw'ibibazo ati kuri icyo gihugu mu byukuri ubundi kikiri no ku mwanya w'159 mu rwego rw'iterambere rwa Rune igihugu kiri 159 ati ubukene bwagumyeho uburenga 35% abantu barenze 35% atukurikije uko banki y'isi bivuga ati ama business nayo avuga yuko ngo kalite ya service ni nyine ama service atangwa ngo nka education nka nyine nk'uburezi ngo rwose bikiri mu rwego rwo hasi ngo nubwo rwose habayeho rwose kugerageza kubiteza imbere ngo ariko biracyari mu rwego rwo hasi ngo ikindi cyo ngo imirimo jobs ngo ziracyari ikibazo gikomeye cyane ngo cyane ko ngo muri Kigali buri mwaka hisuka abakeneye akazi bagera ku 100,000 buri mwaka 100,000 byisuka muri Kigali bikeneye akazi kandi ngo akazi ni ingume murumva rero ibyo bibazo byose ubishyize hamwe ni bombe ku gihugu bikaba byumvikanisha nyine ukuntu ubu ngubu noneho guhiga nk'abazunguzayi n'abanye nyine byabaye byafashe intera aho bafashwe nk'abanzi b'igihugu kimwe no gusenyera abacuruzi bamwe na bamwe n'abafatwa nk'abanzi b'igihugu ibyo byose nk'uko natangiye mbivuga bifitanye isano cyane n'irisurura rya gahunda za Kagame ibyo tutabonye kuvuga ariko nibyo ibinyamakuru nk'ibi ngibi bya Financial Times n'iki tujye kureba mu kanya cy'abafaransa bivuga aragira gutati ikinyamakuru cya Financial Times cyakomeza kigira kiti za business zimwe na zimwe zitari za cyama ngo okay na nibeshye gato atabacuruzi bamwe na bamwe abakora business bamwe na bamwe batari mu cyama batari kwibereye ya cyama ati baravuga ngo mu gihe abanyamahanga banezezwa nyine na tapis rouge red carpet ngo ibaramburirwa no kuvuga gufatwa neza cyane gufatwa nk'ingagi nkuko bavugaga kera ngo mu gihe abo banyamahanga bafatwa nk'ingagi ngo bo rwose ngo ariho baragenda babirukana they are being squeezed out bo baragenda birukanwa nyine bakurwamo saba bazunguzayi gusa si nabo barwigara gusa na bamusoni na ba
na ba Rujugiro n'abandi ati n'abandi benshi cyane atabantu bose batari mu cyama some business people outside the party bose bagenda baba squeezed out bagenda baba babakuramo nyine babirukana babamenesha murumva rero ko ibyo bintu bitakigira uruhishiro kandi ko amaherezo ari ukugonga urukuta rw'amateka ku mugani wa Kagame yavuga ngo kugonga urukuta rw'amategeko nawe rero aragonga urukuta rw'amategeko ya ekonomi n'urukuta rw'amateka kandi bizamusiga amavune hari muri abo ngabo nyine bagenda bameneshwa nyine cyangwa se bari mu nzira zo kumeneshwa hari wagize ati ati iki si igihugu ati ni company ifite abapolisi ati siki nta gihugu kirimo ati ni company ifite abapolisi ati y'umuntu ifite abapolisi uni ngo ni umunyarwanda umwe nyine w'umushoramari wabivuze rwose ababaye cyane akaba nyine atarashatse kuvuga izina rye kugira ngo nyine batamugwa nafi atisanga mwigunira mu mazi agana rwefu nibyo nibyo byongereho birumvikana ati kuko muri iki journal baravuga nyine ati kubera gutinya represailles represailles ati kubera gutinya represailles ati nyine ati yanze kwivuga izina ati you were too successful ati yo rwose bigaragaye neza ko ufite success ubaye successful ati the RPF usually comes knocking ati yo bigaragaye ko utangiye kuzamuka rwose maze kuzamuka cyane ati RPF ati rwose ati ntitinda kuza gukomanga kugukomangira mu yandi kwa magambo kuvuga dufatanye cyangwa kukwaka ibi nibi cyangwa byari byose wayatanga utayatangukana hava nk'uko nyine bavuga ati utangiye kugira success mu byo ukora ati RPF ite iza ati rwose ati usually ati ntabwo nari mwisiba ati iraza igakomanga ibyo nabyo tugenda tubivuga ko nyine nta muntu ucuruza ataragiye iza RPF no kuvuga iza Kagame niyo watangira ibyawe baraza bagakomanga usually comes knocking murabyumvira nawe abanyamahanga amaze kubimenya nyine uko bigenda ubusambo ubusuma bwa RPF leta y'agatsiko murabyumva ahangaha mwabyisomera abumva icyongereza reka noneho nabo mu gifaransa turebe icyo kivuga murumva rero ko ibintu hari umuntu ngo mu expert uri mu university ya Royal Holloway College yo muri ngo university ya yo mu university ya Londres ya London ngo witwa Will Jones ngo ni umunyarwanda wo mu expert Will Jones afite izina nyine ry'Icyongereza agira ngo ibyo bicuse ngo ibi bintu byose ngo this is ludicrously ambitious and incredibly high risk development strategy buri wese arabyumva aho ngaho ngo ibi bintu rwose ngo ni ukwigerezaho ni ku buryo busekeje kwigereza rwose kugamberinga too far ku buryo busekeje ngo and incredible ngo ku buryo rwose butumvikana buri high risk ni ukuvuga ko gufata risk nyinshi cyane muri iyo strategy ya development ikinyarwanda cyanjye cyakamye munyihangane gatoya ngerageje kubivuga uko mbishoboye ko ndumva byumvikana kandi ibyo uwo mwisubira avuga nawe ndabivuze nyine ko ari gukina urusimbi ugakina uhomba wamara gukina uhomba ukanakomeza ukina uhomba nanone ntubashe no guhagarara nibyo Kagame akora nyine uruye n'uyu mu explain ko avuga gusa aravuga ngo ntibibazo ko Kagame kubigenza kundi aha nyine no kugereza kwigarura ariko yabivuze mu kugwe yabivuze mu byukuri none reka tujye muri kuri nyandiko ya kabiri nayo isa mu byukuri ni icyongereza birasa cyane tuyirebeho mu magambo makeya iyo nyandiko ya kabiri y'igifaransa ya Agence France Presse
ifite yasohotse tariki ya 3/7/2017 nuvuga ko imaze ukwezi n'iminsi 12 ukwezi na hafi by'umweru 2 yasohotse mbere yiragira iti muri titayikiti le pari risqué du Rwanda sur la route de la prospérité umuntu yabigerekeranyije no kuvuga imihigo y'u Rwanda ku iterambere ishobora kurusigamo imvune cyangwa se inzira y'iterambere ry'u Rwanda yagereranywa n'uwateye urusimbi birenze urugero numva ko bose baganisha ngo utere urusimbi no kuba gukora kugamberenga nyine ukajya kure cyane yo nta sous-titre ifite nta nyito yungirije yakoresheje ikaba yaranditswe na agence France Presse AFP n'umunyamakuru witwa Stéphanie Aglietti mu ntangiriro nayo irerekana ishusho rwose imeze nk'iyo ngiyo ya agence ya noza ya the financial team twayonye irerekana ishusho ya Kigali Convention Center nyine icanye iri mu mabara ya y'ibendera y'igihugu ikerekana nyine kuri iyo nyine nk'uko bimeze neza neza muri ni ishusho the financial team ikerekana iyo KCC yo Kigali KCC yo Kigali Convention Center icanye harimo n'umupolisi usa n'uri kwirondo you can shiraho na legende nayo igashyiraho legende ivuga ati uyu mupolisi ariho aranyura iruhande rwa Kigali Convention Center nyine icanye ati icanye ku mabara y'igihugu cy'u Rwanda ati ku itariki ya 28 z'ukwa 7/2017 28/7/2017 murumva ko hashize ukwezi kumwe gusa ni byumweru 2 iyo shusho abashaka wenda boroheye n'igifaransa bashobora gukoresha iyo titre navuze mu kanya noneho bakisomeye iyo nyandiko ariko reka wenda batazabishobora nibabwire mu magambo make kuko iravuga uruye nk'ibyo ngibyo iyo nyandiko ya The Financial Times ivuga gusa yo ntabwo itangira ivuga ibya Kigali Convention Center yiratangira ivuga ahubwo icyo bariya batavuze ariko mu by'ukuri bavuze amazi azamuka nabo iratangira ivuga inzu ivugwa buri wese akumva ari iriya Makuza Plaza nyine iriya yubatswe aho ziposta y'igihugu icyakizo nyine kinini cya Betine Makuza nyine uriya witabye Imana mu buryo benshi bakenga bakekamo kwicwa kandi nawe akaba baramuragiriza Kagame yari asanzwe yifite umutungo w'ubwite ariko nawe bakanokinga nka kuriya mwabonye uriya yinu bavuga ati upfa kuzamuka gato ukumbasha upfa kugira success ati noneho RPF ikazi gakomanga ikagukomangira ikavuga ati dufatanye cyangwa se bifate bibi byanjye wiragire byari byawe bityo bikaba nk'uko nyine byabaye kuri Makuza nk'uko n'abandi benshi cyane cyangwa babyanze bakaba baragize ingorane zikomeye cyane nka Gane Rwigara inyandiko rero ya Agence France Presse itangira ivuga ibyo yabonye ibyo umunyamakuru yabonye muri ayo matariki nyine y'impera z'ukwezi kwa 7 ibyo yabonye mu nyubakwa avuga buri wese yumva ko ariya Makuza Plaza dore uko itangira igira iti kuri etaje ya 3 ya Galerie Mataza Mall ni mu Cyongereza kuri etaje ya 3 ya Galerie Marchande ni ukuvuga Mall ati iri nshyashya rwose ikifite ubushyashya bwayo ati muri Kigali rwagati atabacuruzi bamwe muri etaje ya 3 désœuvré nuvuga bariho barya uburo rwose icyo bakora kandi ari abacuruzi nyine batafite abakiriya babuze icyo bakora nyine ati abacuruzi bamwe désœuvré idle mu Cyongereza bari désœuvré idle nyine bariho barya uburo babuze icyo bakora bayura ati bari turababona bariho badiskita bivugira biganirira ati kuri uyu wa 2 mu gitondo ati rwose ati begamye kuri za butike zabo butike ngo deserte parike ya butike rwose zitagira umukiriya za butike zabo kuri etaje ya 3 ati iyo immeuble ati iyo nyubako ifite ibirahuri bya bururu murumva rero ni iriya rwose neza ati framba ne iki cyubako ni iriya Makuza nange nahise numva ari iyo
ati yo imeble iyo nyubakwa ifite ibirahuri bya bururu ati nimwe mu nyubako nyinshi ati zahinduye muri bino bihe byo hafi byavuba ishusho ya y'umujyi mukuru wa Kigali y'umurwa mukuru w'u Rwanda Kigali ati izo nyubako zikaba ngo zerekana ubushake bwa leta ya Kigali yo kugira economy yo kugira ubukungu bushingiye kuri za service ati ubukungu buhagaze bushingiye kuri classe moyenne no kuvuga ku bantu bafite amafaranga classe moyenne bafite amafaranga benshi kandi bafite benshi kandi bafite n'ubumenyi ati ibyo bikaba bizajya mu mwanya nyine w'igihugu cyari gisanzwe kimeze igihugu kirangwa cyane cyane n'abantu benshi batunzwe n'ubuhinzi kandi bakennye classe moyenne iri nyine murumva ko ngo niko byari bimeze ya 2020 ariko siko bimeze nyuma y'imyaka niko byagomba kumera muri ya 2020 ko hasigaye imyaka itatu gusa muri 2017 iyo classe moyenne ngira ngo ntimuyibona middle class nta yihari ahubwo iragenda iyoyoka na gato kari gahe karagenda kanyunkuka murumva rero ko ibyo nyine avuga ati ayo mazu ariyo ya Makuza Plaza yo nkeka ko ari yavuga mu byukuri ati n'izindi zazamutse muri minsi ati ni ati byose bijyanye n'ubushake bijyanye na gahunda y'igihugu yo kugira economy yo kugira ubukungu bushingiye kuri za service nyine bityo akabamo class moyenne middle class ifite amafaranga rwose ifite ubukungu kandi ifite n'ubumenyi bityo rero igihugu kikazamuka ya mafaranga nyine ari umusaruro w'igihugu ukazamuka birumvikana ariko ni umusaruro ku muturage ukazamuka kandi ibi ngo bigasimbura bisubiremo bigasimbura nyine ekonomi y'igihugu kwiteye muri kino gihe igizwe ahanini n'abahinzi bakennye ni kuri inyandiko y'igifaransa ivuga ngo uretse rero ngo izo n'ambition ngo gusa rero ngo iyo vision icyo cyerekezo iyo mibonere iracyari kure cyane encore très lointaine iracyari kure cyane ngo iyo classe moyenne rwose ngo ni nto cyane ikindi cyo ngo 39% y'abaturage ngo itunzwe n'amadolari munsi y'abiri ku munsi ngo kandi ababirebe abakurikirana hafi ubukungu bw'u Rwanda ni uko bumeze bara imetangarde no kuvuga ko batanga warning baravuga bati muramenye bagenze muramenye muri irindi mpanuka bati urametangarde bavuga ngo isoko ry'u Rwanda ngo ni rito cyane ifunganwa ngo ku buryo rwose ngo yo Paris gambling yo Paris nyine ngo yo kuzamura igihugu ngo yaje ngo kazi n'umuvuduko munini cyane w'ibikorwa remezo bihenze ngo cyane cyane ngo bivuye mu mafaranga ya leta ngo yo Paris yo gambling ni risque murumva ko rwose ari rwa rusimbi ati bagambereze tufa arivuga so Paris est risqué baravuga bimwe mu byukuri ati ibyo bikorwa ati nubwo bari bavuga nyine ngo ayo mazuera zamutse ngo bizashingiye ngo bizatuma ngo u Rwanda ruzamuka ati ibyo vision iracyari kure ati classe moyenne ubwayo ati ni ubusa ati ikindi cy'u 39% batunzwe n'amadolari munsi y'abiri ku munsi ati ikindi cya rero ati ababirebera hafi metangarde baratanga warning ko isoko ry'u Rwanda bavuga yuko ari gato cyane isoko ry'u Rwanda ari gato cyane na babandi bavuga bati turi isoko ariko ni n'agasoko gato cyane bati ikindi ya le Paris ko gute le Paris ya development agressif d'infrastructure turi kuteze no kuvuga ngo rwose nuvuga umuhate ukomeye cyane muri icyo kintu gisa no gutera usimbu umuhate ukomeye cyane wo kuzamura ibikorwa remezo birimo ayo mazu bihenze cyane kandi akenshi biturutse mu mafaranga ya leta ati ibyo bintu ni risque mu cyongereza ni risque mu gifaransa ni ijambo rijya kumera kimwe mu yandi magambo bishobora gutuma habaho kugonga urukuta hari rero
umuturage nawo uvuga ngo ufite imyaka 24 ugira ati yego ngo umugira azamuka ngo ni byiza ngo ariko twebwe ngo dufite ingorane rwose kuko igiciro cy'ubukode kiratu gituma byose nyine kiraturembeje nuzane yandi nyine kiraduhonyora nuzane yandi igiciro cy'ubukode ibyo ni byasobanuye n'umucuruzi wacuruzaga ibintu bya cosmetics n'uvuga biya bintu by'amavuta yo kwisiga nibyo by'ibishahuro byo gutera ku nzara n'ibindi nk'ibyo ngibyo ni cosmetics n'ubugifaransa nuko no mu cyongereza bijya kumera kimwe ni kugira ngo wese arumvikire wacuruzaga ibintu nyine byo kwigira mwiza amavuta amarashi n'ibindi nk'ibyo ngibyo atuwa bicuruzaga muri centre commercial muri iyo centre muri iyo galerie muri iyo mall ngo yatashwe na Perezida Kagame ngo hashize imyaka 2 uwo nyine yariho bintu ubwo ni muri abo ngabo nyine bari muri etage ya 3 birumvikana uko iyi article ivuga atuwo uwo musore w'imyaka 24 aravuga yuko babiri muri bagenzi be baherutse gufunga boutique baherutse gufunga nyine business zabo kubera kubura abakiriya kandi rero amazu menshi nako ahantu henshi muri izo nyubako hari vide hari empty nta bantu barimo nibutse ko bigeze kubaza ucunga iyo nzu ya Makuza nduva yari umuhungu we bakabwira abatesi bati inzu yanyu ifite abantu bangana iki yaravuze ati abantu barimo taux d'occupation ni 36%. Murumva ko atatanze imibare ye wenda nyayo ibi bigomba kuba biri munsi 36% ubundi nabyo ni bike cyane bikabije kuko nko muri norme za hano mu Faransa iyo ugiye kugura inzu y'ubucuruzi nk'iyo ngiyo tuvuge ugiye gushoramo inama bakugira bavuga bati inzu uzasanga iri munsi ya 90% ya taux d'occupation irimo abantu ku rwego rwa bari munsi yo ku rwego rwa 90% uzajye uvuga yuko iyo nzu uramutse uyiguze utazabasha kwishyura banki kandi no rero ino igiciro cy'amafaranga amafaranga inguzanyo kiri hasi cyane mu gihe cyo mu Rwanda kiri hejuru cyane urumva rero kuba ntawa kubaka inzu nk'iyo ngiye adafashe inguzanyo harimo n'inguzanyo z'amadovize amadovize nayo agenda ahenda kubera ifaranga rigwa cyane cyane ko ibyubatse ayo mazu biba byari birenze 50% by'igiciro urumva rero ibyo bibazo byose ubishyize hamwe ukaba ufite na taux d'occupation ufite n'abantu bageze kuri 60% twemeye iyo mibare y'uwonyi nyiri kucunga iyo nzu ya Makuza yavutanze ni ibintu bidashoboka ni inzu ejo mu by'ukuri izaba ari ikibazo gikomeye bijyanye na kwa kugamburenga nyine kuko ibyo byose ayo mafaranga umuntu ashobora kuvuga ngo wenda ngo ni ibya Kagame ni ibyande wese ngo si ibya leta we ni ibya leta kuko uwo mwenda ayo madovize yafashwe hanze ayo madovize yafashwe hanze aba yagize uruhare mu izamuka ry'umwenda umwenda w'igihugu kibereyemo amahanga tuzabigarukaho biba byarakomeje gukora gucukura cyacyo cy'ingengo y'imari kandi ayo mafaranga bagomba kuzishyurwa ari amadovize bityo rero icyo kibazo cyaba gisa n'icy'umuntu wenda ku giti cye yaba Kagame yaba bamuragiriye mu by'ukuri kiba ari ikibazo cy'igihugu cyane cyane ya ikibazo kirimo n'ayo madovize ikindi cyo rero ihomba ry'amabanki kuko amabanki amaherezo nyine nayo azagonga urukuta ihomba ry'amabanki naryo rituma nyine igihugu cyose kikubita hasi ku buryo bwa rusange ku buryo nyine nzagabye ndagarukaho iyo nyandiko reka ngire vuba nayo iranyaruka ikavuga kuri Kigali Convention Center imaze kuvuga nyine kuri Makuza Plaza ivuga kuri Kigali Convention Center ikavuga ati ni ifite imyanya ifite icyumba cy'imyanya irenga 2600 ati bayitashye muri 2016 ati ni sembore ni ibendera mu by'ukuri y'u Rwanda ngo ryerekana ko nyine u Rwanda rufite ubusha
centre ikomeye cyane ya tourisme ishingiye ya tourisme no kuvuga ya y'ubukerarugendo bushingiye ku bucuruzi. Baravugana kuri Rwandere nyine bakavuga bati Rwandere ni kompanyi nayo yi mu myaka 8 yahawe indege 10 yihaye indege 12 ati kabungu bisigaye noneho ijya ahantu hagera kuri 20 mu bihugu bigera kuri 22 ati harimo na Londres na London atayikorera kandi ni kibuga gishya no cyora kibuga cya Bugesera ngo ki ngo kiro cyubakwa muri 2016 akavuga iyo nyandiko kavuga n'ibyerekeye ikoranabuhanga ngo biometre 4,500 ngo bya fibre optique nyine ngo byabye ikoranabuhanga ariko rero abanyamahanga nyine bakavuga ko babibona ati u Rwanda ati rwose ati rukeneye byibuze ko ubukungu buzamuka ku kigero kirenze uko bimeze ubu ngubu ati wundi ati nta kigenda rwose ati mbere yo kugira ngo bigere kuri hafi kuri 70% tungu bisigaye byaragabunutse ati byaragabunutse cyane ati nkuko nyine muri nkuko nyine muri ya Financial Times ivuga akavuga ukuntu nyine hari umudiplomate uvuga uti iriya Kigali Convention Center ati niyo nyubako ihenze cyane muri Afrika ati igiciro cyayo gishobora kuba kirenze miliyoni 800,000 z'amadolari murumva yuko nawe hoye neza rero miliyoni 300,000 tujya tuvuga yuko mu byukuri yahenze cyane birenze ibyo ngiye n'umudiplomate w'umubiri w'ibihugu by'Uburayi uvuga ati kindi cyo ati amakonferansi menshi ati inama nyinshi ni leta izorganiza niyo izishyiraho ati ku buryo nta mafaranga ziza n'igihugu ati naho Rwanda rero ati ni igikinisho rwose gihenze cyane ati muri sector mu byukuri ikunze kutunguka ikunzwe kubazwa ni kurangwa n'ibazo by'igihombo ati ku buryo ibyo Rwanda rwashoye mu nyine mu byukuri ni ku mu diplomate abivuga ati rwashoye mu bintu biruhenze kandi bizarukurira ingorane cyane murumva ko ibyo rwose abihuje n'iri article ya Financial Times ku buryo rero rwose dushatse kwarekera kubaho nshuti mwari muduteze amatwi murumva ko ibyo binyamakuru byose bivuga kimwe abanyamahanga baravuga kimwe abanyarwanda babashe kuvuga baravuga kimwe twabonye twabatangiye twibaza tutizimye izihe ngingo ibyo binyamakuru bihuriyeho mubonye ko bihuye twanabibaje kandi izo ngingo zihuje icyo zihuye ikizihuje mu byo twagiye duhanura nabyo twagiye tubivuga twavuze tutesiri tumbagira ry'iterabwoba ku bacuzi no ku banyapolitike n'ibya rifitanye isano ya hafi no gusura kwa gahunda za FPDMI rwose twabihamije tunavuga yuko urwo rukuta rw'amategeko ya ekonomi nyine Kagame ariwe ahura narwo ibyo bikorwa remezo by'ikuzo izo za elephant blaze za white elephant izo nzovu za nyamweru n'ayo mahanga atangiye kubibona tutibagiwe n'abanyarwanda batsinze ubwoba bamwe na bamwe bakababwiza ukuri abanyamakuru ibyo byose Kagame arabibona neza ko amaherezo ari mabi imyenda y'igihugu kutazabasha guhemba abakozi kutazabasha gukora entretien y'ibyo bikorwa n'umujyi ubwaho nkuko rero byagenze ahandi mu banyagitugu bakoze gutyo nka za Zaire Kagame afite ubwoba aziko amaherezo ari mabi bityo akaba atangiye gukora urugomo rukomeye cyane ku bazunguzayi ku bacuruzi bamwe nka ba Rujugira wa Rwigara bamusoni ndamage nkuko twabivuze ku banyapolitiki batagize icyo bamubangamiyeho kigaragara iryo terabwoba mu by'ukuri ikaba yigamije ko rihisha ubwoba bwa Kagame ubwe bumaze kumurenga abo bose bagomba kugira ubwoba niko ababishaka kugira ngo ntibavuge ibiriho byigaragaza mu muterimuko wa leta y'agatsiko uhereye ku shusho kuri iyo shusho y'iterambere Kagame yagiye acuruza kandi nayo mahanga yicuzaho bakaba batangiye kubona yuko iyo development iyo terambere ari baringa shutire mwari muduteze amatwi ndabashimiye mwari kumwe nange Joseph Ngarambe naho